wajya ugenda ureba sha wajya ugenda ureba n'ubu ngonze uri mu biki uri gutekereza ibiki kareba ibagara rigeze ariko reka nkubaze ubundi ikibazo kimwe abantu b'iki gihe musigaye mugenda mumeze nk'ibintu bitabona uwagenda ibyo rero wakabaye ubyibaza gute umuntu w'umujene nkawe ndi kubona ufite iterambere ufite ejo hazaza heza ugenda utabona ndagukubita wa mugabo ngiye kwishakira akazi ubu sinshaka kwiteza ibibazo sibyo ngiye kwishakira akazi ari ahirya imbere urubyiruko rwarahobagiye kabisa reba ukuntu wambaye umuntu yambara nabi umuntu w'umujene tangira reka nkubwire rero ibiki subaye iki kandi ubaye iki kuba umuntu agukosoye ngo wambaye nabi pese utunganiza ipese akwande kwa mugabo ndebera kandi umuntu azagira neza bizira kugira neza ndi wagiye kugira neza mukuru wa cyamama je ni nakubgaho nigiri sinkuzi ugiye arakureba okay ngere icyo ndi kukubwira aho ugiye hose zibagenda ugiye kubibwira mama wa cyabwire mukuru wawe ubundi minzira nigendere nyine ngewe nzibe utaziba kandi ikindi gihe abantu nkamwe ninzamura namwe uburyo bya nitwaza inkoni mbanze n'abarye nishi turahuye ntunzi uranze se kugira uje kumagarika muri nambere uko ari wavuze nakuritse uzi ko ngiye nabanza nawe ukurya nishi ngewe ngiye gukira muri no minsi ngiye gushaka nikiraho nga toka we funga nakubabari kubera utazi ibyo babajya kujye kubabarira umwana wawe sida umwana wawe siduye mu nzira ngiye ese dufite iki kibazo kuba ngonze ubura nakazi kubera icyo mubaza banza wumve kuba ngonze nakubwira ati kuki ugenda utareba ikosa ari kuba nkubwiye ngo wambaye wafunze ibipesu nabi ndawukubita n'umwongera no kunkoraho wa mugabo urankubita nami inzira nigende n'inzira tambukeje kuva bavana imbere ubwo noneze imbere ariko nago nagenda nakubwiye ko rwose discipline yawe igererwa ku mashyi gerageza igererwa ku mashyi reka ngo urakubita umuntu umuzi muhuye mu nzira mugabo undi munsi ndikonje ahantu nzakubonera yego ninongera kukubona aho nzakubonera hose bizagenda bite kandi nuzi nuryizawe cyangwa tubike ariko tuzagabo rero ukora utubwa we nago nashyiraho nawe wese twashira ibiki ngiye none tuzongere guhura sinjye bikwibwiriye ngiye munsi tuzongera kubonana ngenze mnamfunguye wari kubona nzagukora ibintu bitaba ufashwe nibiki tugafatwe n'iminsi reka nkubwire rero tangwaho mugabo banza wumve banza wumve ushobora kugenda nkagukubita ikibuye cyo mutwe si ibibazo ntago mwatuma umuntu yigira mu burezi ubundi wawe nta n'ijana ufite nta n'iki reba hano iyi ni CV soma neza wewe ndasoma watse ko no mu bwonko wacu ubwenge bwawe bucuritse soma hano CV kuri umuvite ngiye gusaba icyo bita job reka turebe kabiri baye baka wowe urafata kuri CV wogeze uyikoraho wogeze uyikora na rimwe mu buzima bwawe Dagaritse mu nzira ukunesha umutwe wowe ntuzahungiye. Umva nkubwire musore bakwita nde? Banyita nde kugira? Bakwita nyine mbwira kugira ujye ashaka kukumenya unjane mu barozi. Ushaka izina ryawe. Okay biroroshye rero umva rero nkubwire waho ngiye nongera guhura nawe nzawukorera ibintu bitabaho njye ndabigusezeranyije. Ariko shaka do ninjye uri ushaka uzabone uzanitegura. Ninjye uri kubwira gutyo njye Smile uranze muri uro mudugudu sha ninjye uri kubwira gutyo. Uyu mudugudu se ibyo birande. Uzi ibipangu ufite shaka uburyo umbwira gutyo uzi abantu bose nyoboyemo akazi uzi company nunze shaka uburyo umbwira gutyo. Naye mfite umudugudu navuyemo. Genda kwanza mvana buzutu. Kamukanwa rero ntibijya biborosa. Niba discipline yawe uzagisha nuza wawe. Umva nkubwire sha petit. Reka nigendere no kugwa. Agenda kagwe mu noze. Ariko mfasha garuka hano ubundi mubaza ikibazo kimwe. Kugira ngo nagira na billet. Ubundi wago wakangaisha ubundi wago wakangaye. Wago wakangaisha. Ntabwo binde ngiye kamubwire rero ubugabo bumeze nkamwe. Kwanza ongera ugaruka hano ndikubona ushaka kunsomba. Ubugabo bumeze nkamwe rero nicyo nashaka kubwira. Ntagwe amubwire rero burangiye kumbabaza gutyo ukagenda amahoro. Bro ni ibintu nje bitabaho ngiye bro ni ibintu banumva bitabaho. Ariko se wa mugabo nje nta muntu ngiye usuzugura. Wa mwana we w'umujene urashaka iki? Ikintu nagusobanura icyo ari cyo. Ibyo se ni ibiki uri kunda? Ngiye gusaba akazi. Ngiye gusaba imbere nimbona amafaranga abantu nkamwe. Ariko nurayabona. Kabone rero kishe make nago uzabona amafaranga ufite ubwenge buke yabugererwa ku mashyi. Ufite ubwenge buke. Buke ku rwego rwo hejuru ahubwo. Ndi nta muntu. Ndi gutambuka mu manze. Akantu kako. Ngiye mfite ubwenge bubahanye. Waje kubaha isaza. Reka nkubwire n'indi munsi. Nuyu ugenda mu nzira ugara n'umuntu ukabona ntumuzi ikomereze
kuko nshobora kuguhemukira. Ako wa mujene we wagiye ucisha amacya ku cyuru umusore gusa ukamenya ibyo ubwira abantu kutanze utazi yomva niyo gishobora no gusanga n'icyo utanga akazi. Wowe wambwiye ibiki wari uzahumva nahonjya ubu se kutibutse ko ngiye gusaba akazi uvuga ati wenda umuvandimwe mu minsi iri imbere azabakize uramubwira akanguriza ku mafaranga. Niyo mpamvu rero abantu nkamwe murinjije umuntu inshuti muyikura ku nzira. Yego ariko wakuriye umwanzi kuko nikongera guhura nzaguza. Nose nakugize nge nakugira inama ndakugata umusore nkawe yureka kujya mu buyobe yureka kugenda utareba. Wayigiriye indi nama wagiye kwigira nuza wawe ubundi nama ari kwigira nka papa wawe ntakubyara uko ndi kubona papa wawe rwose niwo muntu uravuze ngo databyaye imbwa abyarishije ahubwo ijije gusa. Kandi sha nimara kubona amafaranga ngo ndabica muri no minsi dore ngiye ko akazi ngiye gusaba nimara amafaranga ndabica ndabakubita. Ubu bwanwa bwa feke nibwo bukongo zacyare wagice. Nimbona amafaranga baze saka akazi sha. Asali ariko akazi bite inyuma kugira ute nagwa dutanze umva mani ku murongo. Ariko buretse ukira aho ngaho nihe ukura esprit zo kunyita mani. None se nagusanze ku murongo kandi nawe ujije kuri aricyo umurongo sano turi kwicuruza turi hano mu bite umurongo nagiye inyuma ariko undi nabanyise bro kamambiri wambaye. Ariko reka mbabaze ikibazo kimwe wowe ku muntu ntumbira bite genda inyuma turi ku murongo naguri kubona icyo utari kubona niki sabwo uri kubaza iki. Ariko muretse wamurabahera imbere y'inyuma simbuge nawe akashata atagira inshinzi yongera kunkuza y'intoki zayo nyine tambuka ujye inyuma ko ariko ndatambuka ngeje gusaba akazi sibyo natwe tuje gusaba akazi nabwo urebe ukuntu wambaye igihe ariko kwambara kandi nje gusaba akazi nyine ngo mbona amafaranga mushaka nambare gute ninde se wundi utaje gusaba akazi ahubwo bwiza nkabunga uzajye wumva jye inyuma kuko bari guhera imbere. Umva wa mukobwa wawe kumva ndumva no kuburi kuza umva mbabwire mwese sibyo bro inyuma nagwa dutatu twese turi gushaka akazi. Akazi muzaraka iki se umva ngubwire gabanya marere inyuma wo kubona n'ibitabo n'ibikigenda inyuma ibitabo harimo CV utaza kuno kunyubahuka wa mukobwa we natwa nga dufite ibirenze ibyo byaje inyuma akubite byawe urupapuro rumwe ubu se uje kwandika iki uje kwandika basakuje uje kugira uti iyo agakaramu umva se bro nagwa umutwe ufite nagwa kwemera ko hamwe nta muntu uri buntange kwinjira hano aka kazi ngiye mba ngumva ukabona mbere niba utumvikana n'akazi bari ubwe wagiye wumvikana inyuma niba utumvikana nanake ariko uje muje gukora mu kabari se gisibira kure wori boss oya twuzuye ndende n'abandi biri gutuma baza twuzuye bari bamuze twebwe gusa n'abandi baraje bagiye inyuma umva nkubwire inyuma ya keri aho nkagukubita umva we nani wiburana inyuma ariko nani sinyi n'umupira nawe nako nambaye ibunda amajezi nawe naguri bwinjira abagore mana reka wese kujomba amakotoje mu bukwe none se niho wabonye umuntu ujya gusaba akazi atambaye ikoti n'ibisatsi utasokoje undi byo ni ibiki ndabakubita inyuma naguri muzima bakubita swamuje gukoraho nawe ure kuri burenge hano naga dutanga ahubwo ndibera umutwe ari gushyiramo ahita atuma ese utuba twimakazi waretse wagiye inyuma abanyamagambo nago dutanga ninjye ukurikira nago wa mukobwa we kamubwira nago uri bwinjiremo hano sinzi wanyu nawe sinzi wanyu duhuriye hano wowe uraza ukurikira Keriya ibintu nibibi nimba utabyumva umutwe wawe Keriya KEYZ Karine Karive ntabwo ibyo bindeba ngewe nta muntu n'umwe uri rega nje ndumugabo mukabagore sibyo mangomba kubanza imbere murabizi umugore wande ibyo birandira simwirwa mujya gusambana ku ruhande we reba hano indi ujya gusambana umva washinze ntushinge ibyo bisatsi nabiko sorry chef Kevin wase Kevin nini ninjye wase Kevin se kubira singorajye inyuma ntabwo bahore wagiceho inyuma Kevin karame ninjye wase Kevin ariko si bini bice ntago no wuntanga turabona nanjye nawe ndetse nagore ntago bagiye hohotera wangije we cari gufi bite byakomana we nakazi ariko ubonye sibyo nse ndabaze we nakazi wabona umusubizo bashaka ko benshi ureshya gutya nose baragufata nibyo bisatsi nk'intinge yagere reba iki gikarango kibonye akazi urushinwa rumeze nk'uruntu rw'urushumba urumva nasoro wacengeje nasi meze nk'umushumba nusumeze nk'igiti reba n'ibisatsi bibagiye gisakoza ako muzi nimara kubona kano kazi ibintu nzabakorera ako uzakorera mfite amashuri angabo ndumva kano kazi mfite amashuri reba impapuro mba nzanye akazi nakaso kandi
wasanga atari ibyanya buretse mwereke impapuro zabaye umusa wande kuri impapuro akazi wararushye mu bandi wande kuri impapuro ndasaba akazi nararushye hano ni imyirondoro Sudogaruke mu kangahe shamba nawe umva nkubwire gabanya amarero undi ntabwo dutanga mbese ubundi wagira ngo ukora envelope ibi ntago wagira ngo envelope ibi byose ngende yakwereka ubumenyi mfite kugira ngo ndebe ko nawe watera imbere wowe umenye niba bari kutabona akazi urumva urenze ko nabonye akazi bamaye pending pending ize pending nyine niwo nkubwira ngo niwo bita mu cyongereza pending nta muntu mufana bashaka you can't even know pending mubwire mu kinyarwanda sheri you are there muranakundanye ahakuye n'umugore tapesi ingegera y'umugabo ariko rero kambabwire ahubwo muri kumutuka ntabwo yiswe muri manze mbabwire sibyo yewe nagiye kure ngiye gukurikiraho kandi ikindi umva ubwe ntabwo dutanga kumvikana usibye n'ibyo ngenda byivanga aho wirenze rebamo hano reba ukuntu usa okay none rero kambabwire ikibyiye umva nti nyuma ariko ubundi winkuraho wa asaba guhagarara inyuma agomba guhagarara inyuma naho njye wahagaze inyuma waratamani kugorana mwana uterera wagiye inyuma sinaguterura muvandi ntago nkuzi sinzi ibibazo ufite Beje sumukoro azagapima ibiro bingaye urumva wa ariko se nshobora kuguhwanya nkuziza bana bagore kubona inyuma hano bakobwa bakobwa beza mubwize ukuri bakobwa beza urwo terera bazino size iki se natureba rero wa mugabo utongera kunkura muhindukira rebe reba hindukira reba ariko urabutaka uradutanze ntabwo wadutanga shari gufi aho tuzahuri ndagufata nyine ngenda ndayigendera nta kibazo baragenda mbere ubwo se wagiye inyuma aho tuzahuri nje nawe wonyandike umutwe wawe baby girl n'abatangirata muri abarasta women I love you wagicucu cy'umugabo kugisa God have mercy upon us. mfite umuntu wundi twagiye inyuma njyewe babiri bano babiri gusa nako ugira akavuyo bano babiri gusa ese umusha nkuvuze ako ninda kubiye kubaha akazi umusazi umuntu ufite umutwe umeze nka gutyo mbona ndi umusazi sister ese uri kundeba nta kibazo ikomereze ikindi gihe nuzongeye gukina n'umuntu utazi ko wamenyere nkikanga ngana nkawe nambabaje niko akarengane kari gukorwa abagabo hano uwanyega ko ngwino hano come here niko chef I want problems always. chef ni wowe ako sha nakubwiye ngo iki discipline yawe igererwa ku mashyi ku rwego nyine ugera naho wari uje kunyaka akazi ukanuka kuriye You think say they wise? ndahiye kabisa ihori washya se niko bako uyu muntu mukurikije uko mumureba urabona ameza atarabona kwiyimbabazi reka reka ari umuntu yabwiye naba ari hanze we uskune tubwiraga nabi oya adushaza diplome ahubwo se nihe yigiye ko mbona asebye ikigo yigiye nawe urerebamo ako chef ubwo tuvugisha ukuri sibyo tuvugisha ukuri kuri ngiye turahuye nkubwiye ko ngiye gushaka akazi uribuka iki wankubise umore mu bwami mukanya nazikubiza mu gitondo sinabanje kujya kwa kwasaba amasaha arenze mukanya nabanje kujya kwasaba Kicukiro ubu niwo mvuye njana amaguru nera gahinda shana reba kurukuru mufitemo hano muri misakoshi reba zikurukuru mufite nese nzazirya zireba tureba ubundi sha ariko rwose none ngundaje oye uretse gato aya manota nayo ndi kubona aya manota nayawe gaho nuzo se uretse gato Samiri yashizeho hangara ni n'amashyiri urakoze cyane muri make uri ba bantu baba ari injiji bashaka bagacurisha diplome rekura hano oya ya mbere yaratakaye muresha indi ya kabiri ibi ni ibizibiti sha mwanshinzimo mwe mutuje namwe ndaje tuvugane umva chef wenda ibyo navuze kare nabivuze n'umujinya mu bariko inki wangubise zazura zivuga iki kumbikira CV ibira ni ibizibiti byo kuza guha polisi mbana kubera yuko nakuru waba ufite kashe y'imimbano rega mba nabibonye nge mbibona vuba utaza gufata ibintu seriye ugatuma wenda naye ndakara irakara oya rakara ongera umubiti incyongera urongeye urongeye ako boss reka mubwira ako shaka kwitande banyita KEYZ irindi KEYZ Canisius Shauri Canisius uyimpuwe nimbabazi ukwiyimuka impamvu nige bira nakinaga kane navuze basi reka nita wavuze wakoze nakazi ngikeneye wifate ngewe boss Smile
n'imyaka nakoze kugira ngo ngere aho ngeze umubiti ikizo mu matama shapeti. ariko biriya wese duhuriye mu nzira wowe uranzi se nubwo rega nkenye sivuze ko twahora mu nzira nkubita njye naragukubise nabo reba dore nanone do reka basi nakugira inama ngo uhindure naringiye kukubabara ariko do wakomeje ufunga umutwe ndakuvuga ngo wowe wambaye nabo kanga kumva ariko ni peso bifunze oya njye icyo ndi kuba reba amarase ngo ni umukandara akomera kuturi imbere y'abakobwa basi se wambabariye basi cyakora umva murabona uyu muntu akwiye kubabarirwa yari yifashe baraba sibabikubwira ziba never sibagwa yari yifashe aravuga ngo ngewe ngo ndimbwa arankubita mu muhanda ukamugira kuzaza nzanira bya bintu nagutumye shaka mwaneye umwaka ngiye kugukoresha ikizami kimwe nuramuka ugitsinze ndaguha akazi akazi yego urakoze cyane akira fata banza ufate aho ngaho harimo uburozi bwa scorpion n'inzoka 8 nubasha kubunguka rokoka ndakubabarira waba ukumena muri ayo maso se ko mbona aricyo cyiza ariko rwose mwa bene wanyu vava mwa cyangwa nkurase inywa ndavuze mwa ntago ntanguburozi mwasha ntago mwa vuba ndakurasa inywa uburozi bwa scorpion ndakurasa inywa vuba mirase bibone wijundika amaremo God have mercy upon us. uru ni urugero rw'uko umukozi wese unkoreye nabi ntabwo yava muri kampani yanjye haba agomba kuhasiga ubuzima twara ngo twabikora none umuti nuwe basi kumva mara yo wumva rero nkubwira umuti wonyine wagukiza gere kujya ukica nyoko ukanywa amaraso ye Jesus